Reka nongere mbasuze mwebwe mukunda Neza Media TV. Twizere ko mwamaze gukora subscribe kugira amakuru yacu rwose ajye bageraho gatanu kuri gatanu cyangwa se mu buryo bworoshye bwihuse. Hari amakuru atugezeho kano kanya yihutirwa, no kuvuga ngo M23 imaze gufata umujyi ukomeye cyane wundi uyongera ku migi isanzwe nyine igenzurwa nayo. Nuvuga ngo hari imigi nka Goma, hari Bukavu, Muzware nafashe Uvira nubwo werekuye mu mahoro rwose. Imigi nkaza Bunagana, M23 ifite imigi myinshi cyane irimo n'ibibuga by'indege n'ibindi bikorwa remezo bihambaye. Rero biratunguranye cyane, imaze gufata undi mujyi utoroshye. Twavuga ko ari umujyi ushobora gukoma mu nkokora igisirikare cya leta cyangwa se n'ubutegetsi bwa Kisekedi muri rusange, mu gihe barwanaga no kuba bakongera kwisubiza ibice bimwe na bimwe harimo n'imijyi itandukanye nyine nk'iyo za Bukavu na Goma n'ibibuga by'indege. Ubu M23 yongeye irabatungura ibafatana undi mujyi, ndetse abasirikare benshi banahasiga agatwe nk'uko nza kubikubwira muri aya makuru. We gusa ntuze kujya kure. Ubwo rero ni hehe bimeze bite, byagenze gute, operation yakozwe ite, M23 yabigenje ite, byose biri muri aya makuru. We gusa ntuze kuba wajya kure kugira ngo tuze kukubwira uko ibintu byifashe muri rusange hano kuri Neza Media TV. Hanyuma turaza kongera tunakubwire ko M23 nyuma yuko isohoye itangazo ryihanangiriza ubutegetsi bw'Kinshasa, nanone ibiri kubera muri Kivu y'Amajyepfo rwose ni ibindi bindi, kuko ubu M23 cyo nahita nanakubwira cyo rwose tutiro tuza no kubigarukaho mu makuru yacu yandi, nuko yamaze kugeza ingabo nyinshi cyane muri Kivu y'Amajyepfo ku Ndondo, Mikenye, Gakenke, Karingi, aho hose ari kugenda hashagajaga ingabo za M23. Birakurikira ibya byakozwe n'ingabo za leta ya Kongo FARDC mu bihe byashize, ubwo hazaga ingabo n'akagabo niko navuga, bari benshi cyane biganjemo abo mu Burundi cyangwa se abasirikare b'u Burundi FDNB bafite ibirwanisho byo mu bwoko bw'intwaro zirasamurana ndende za Muzinga, za Burendeza, SMG n'izindi zitandukanye, zose bakazizana hariya muri Kivu y'Amajyepfo muri Plaine de Ruzizi. Aho rero banabyanishaga no kuba barashyizeho ubuyobozi butandukanye, kuko nko muri Uvira muzi ko bashyizeho umugabo witwa Colonel Munyamushebwa kugira ngo ari uyobora aho Plateau na Mwaye Plateau cyangwa se igice cyo muri Kivu y'Amajyepfo, kugira ngo babone uko bahagenzura, bafite management ya gisirikare nziza cyane. Ibyo rero byatumye M23 nayo ikora hasi cyangwa se bakora hasi bayibutsa gutora ibuye, kuko nayo ubu ngubu rwose yamaze kukameza ubuminembwe kugira ngo ukandagireyo uri FARDC biragoye cyane, kubera ko M23 amaze kugenda ihapanga neza urugamba. Ihapanze mu gihe yari yasohoye itangazo rivuga ko mu by'ukuri leta ya Kinshasa iri kugenda ihagaba ibitero bya drone. Ubwo nabyo ndaje kubigaruka, ariko ndaza no kukubwira ibyatangajwe na Minisitiri w'Ingabo, akaba ashinzwe n'abasubizwa mu buzima busanzwe bari abasirikare. Uyu nguyu akaba ari Mwandi ya Vita, yatangaje ihungabana cyangwa se igisirikare cya leta ya Kongo byo kiri guhura nabyo by'ibyago bikomeye cyane kubera ikoranabuhanga ridasanzwe ryama 23. Aratangaza rero ko ari akaga gakomeye cyane. Ndakubwira ibyo yatangaje banahombye kubera ikoranabuhanga rya M23. SM23 yaba yongeye kuyobya indege, yongeye kuzihanura se ni zingahe, byose biteye bite, turabigarukaho muri aya makuru. Hanyuma nzi kukubwira umusirikare ukomeye muri Twirwaneho yatangaje ko yiteguye gufatanya n'u Rwanda. Ni mu biki bijyanye n'iki, byose ubwo ndabigarukaho. We gusa ntuzi kuba wajya kure. Reka mbahe ikaze muri aya makuru. Nge nitwa Isaac Neza. Reka mbanze none mbasabe rwose gukora subscribe, gukanda like, gukanda share, ubundi aya makuru yacu ajye bageraho gatanu kuri gatanu cyangwa se mu buryo bworoshye bwihuse. Reka tuyahere ahangaha ku kibuga cy'imirwano cyangwa se kuri ligne de front, aho ibintu byakomeye cyane muri teritwari ya Karehe muri rusange.